uburinganire ubundi ibintu byo kuringanira ni ikintu kiniki bigomba kuba biringaniye biresha none se ushatse kumbwira ko naresha n'umugabo wanjye ntabwo byashoboka n'ubwuzuzanye ngenda mwuzuza ariko ntabwo twagira uburinganire ntabwo naringanira nawe ntibyashoboka tuvuge niba utanze amashiringi 300 cyangwa 200 ntabwo ashaka kugura isogese ry'umuntu ntabwo kuko ntekereza ko wambaye boots none ejo kayirirwamo ibirenge bishobora gusha ariko zasogese azicizemo byakunda amafaranga 2,000 ni inkweto amafaranga 1,000 ni ikote amafaranga yose wabona ni igikoresho runaka afite umumaro kuko niba ari gukora ubusa. Yes, reka nongere mbaye ikaze inshuti bakunzi ba IITV1 and Radio mwerere mwebwe mwese turabaramukije tubifuriza amahoro Nyagasani mu byo murimo kuri microphone nkuko bisanzwe nitwa Rutebuka Justin ariko iki kiganiro kizanyura ku bihe TV show ndetse kinyure no ku Cizere TV. Aba bantu turi kumwe hano imbere muri frame ya kamera yacu na abanyamakuru mu by'ukuri benshi musanzwe mumenyereye ndagira ngo babashe kubibwira hanyuma tubimbura ikiganiro cacu murakaza neza abavandimwe ndabona muberewe cyane mumeze neza ndagira ngo mwibwire abadukurikiye hanyuma dutangire ikiganiro. Murakoze cyane amazina ni Diane Nkunzi nkaba ndi umunyamakuru ku bihe TV show. Yego murakoze cyane nanjye amazina ni Divine Nyabikiza cyangwa se Divine Pascal yose nayanjye kandi umunyamakuru kuri Cizere TV. Cizere TV ndetse n'ibihe TV show nibo twakire mu by'ukuri ndagira ngo ibyo ari byo zose ubwo nakiriye abanyamakuru bagenzi banje kino kiganiro kiraza kuba kiryoshe cyane ndetse turaza kugenda tuganira ku bintu bigiye bitandukanye mu by'ukuri ntabwo ndi bwihererana ijambo niba ngombwa barambaza ikibazo niba ngombwa Icizere arabaza ibihe niba ngombwa ibihe arabaza Icizere nukuvuga ni vice versa hano ntabwo ari ikiganiro cakindi kiba gifite ngo umurongo runaka ahubwo turagenda gusa dukora ku bintu byinshi bigiye bitandukanye ariko nanone turibanda kubirimo kugenda bivugwa hirya no hino ariko nanone mbere yaho hose mu by'ukuri ndagira ngo mubashe kutubwira impamvu mwahisemo kwambara gutya. Ntabwo bisanzwe ntabwo dusanzwe tubabona muri aya mateni wenda basanzwe bababona bazabibona niki cyatumye mwumva ko mugomba kwambara amaribaya sinzi aho duhera reka duhere hano kwa Okay. Impamvu twambaye gutya uko turi proud yo kuba turi abagore b'Abanyafrika cyane ko igitenge n'umwenda w'abagore b'Abanyafrika nkuko tubimenyereye n'umwenda w'icubahiro kandi ugaragaza umugore niyo mpamvu twahisemo kwambara gutya nuko turi proud yo kuba turi abagore kandi tunishimira nabo turiho. Exactly. Wowe niki cyatumye bambara harya iyo bayita sinzamenyaga gutandukanya amahuzu njebe y'abagore zaruma ngo habamo za habamo nk'ayahe moko buriya ni menshi cyane amoko y'ibitenge nkahenze abarayaho nshobora nanjye kuba ntabizi cyane ariko amasuperi ni ibintu ni ibitenge biba bihenze nyine amagana harya no Hollande ngira ngo Speri niyo Hollande nyine niyo Hollande genza sinzi nyine ariko ni hari na Speri Marewa Speri Marewa ngira ngo nihenze cyane hakaba na Speri ya kera Speri nyine hari ibitenge bya Cote d'Ivoire ushobora kubibona gutyo ugahita uyimenya biri seri yego namenya bo nika utazubimenya ko ndabona nika utazambara ibitenge cyane nzambara niyenga ni ibitenge gusa ariko nyine na kenshi ngiye buriya no kubimenya barabanje baranabinyigisha bakambwira ngo iyi ni Speri iyi ni Java iyi ni Cote d'Ivoire kuko ni nayo natahanye nyine barabinsobanurira byose agaciro kabyo nyine mu buryo utaza hariho ni agafosperi sikabaho agafosperi hari umunsi nakambaye abakaba kameze gute atiraho ibitoke noneho gahita gapfa
nagahateye ibitoki amazizi ahita afata nyine ku mukago ako nyine kaba karapfuye noneho nyine bahita bambwira ngo kano gatenge nyine ntabwo ari ako kwambara mu rugo nyine ni igitenge wambara ugiye ahantu ndetse n'umwenda w'icyubahiro gogo mana yanjye ariko hari ukuntu tubona mwambaye ibitenge kandi mu by'ukuri nubwo mwavuze ngo ni umuco w'abanyafurika ariko nanone by'umwihariko ku banyamurenge uyu ni umuco wabo ariko nanone hari akandi kantu mwibagiwe agatambara ntabwo rimwe na rimwe turakambara ariko bitewe n'uko urabona nka Divine yasutse kugira ngo akubite igitambara ku bisuku urumva ntibyaba birimo kujana nanjye urabona ko mfite umusatsi ufungiye hejuru ariko mu by'ukuri ko tuza kuba tudasutse nabyo twari kuzambara gusa bisa nkaho binagorana no kubyambara kubera ko tutabimenyereye twe ntitwagiriwe amahirwe yo kuzambara kubera ko utazambara igitambaro ibyo bintu hafi kabisa ibi kwambara igitambaro nyine ntabwo ari iby'abantu b'iki gihe nuko nyine twasanze ari ba mama babyambara ubwo ngubwo nyine nta mpamvu yo kwirirwa twigora ngo turi kwambara igitambaro biragoranye yes reka mu by'ukuri twinjira mu kiganiro reka mbere kuri Divine iminsi yari isa nibaye nka myinshi ho buke kuntu tutabona urimo gukora ibiganiro ku Cyizere TV kandi Cyizere TV ni televiziyo yakunzwe n'abantu benshi cyane aho bagendaga bayikurikira mu buryo bushimishije mu by'ukuri ndetse n'imwe mu mateleviziyo yazamutse vuba usibye ko n'ibihe nayo yabashe kuzamuka vuba cyane kandi ni amateleviziyo ari ku rwego rwiza yaba ari Cyizere TV yaba ari Ibihe TV muri abantu barimo gukora mu by'ukuri ibintu byiza cyane ariko Divine by'umwihariko yaramaze igihe kirekire atagaragara kuri social media byagenze gute mu by'ukuri urakoze ariko ntago nari narabivuyemo ahubwo nari nsa n'uri mu gakonje k'ibintu runaka wenda nari ndimo ntegura harimo n'ibyiza ngiye kubazanira nabyo birimo ariko mu by'ukuri nari narabikumbuye cyane ni ukuri nari mbikumbuye nari nkumbuye kwicara hano hantu bikomeye cyane niki wari ukumbuye cyane buriya nari nkumbuye guhura n'abantu tukaganira kuko iyo utanga ibiganiro buriya cyangwa se iyo uganiriza abantu hari ibintu byinshi ugenda wungukiramo ugenda wunguka ubwenge umunsi ku wundi ibitekerezo bigatuma ugira n'inshuti nyinshi cyane yes kuva ufunguye Ibihe TV show urashobora kuvuga ko wenda hari Icyizere byose nibyabaye kimwe kuva ufunguye Cyizere TV urashobora kuvuga ko umaze kwifasha iki umaze gufasha abandi bantu iki ku bijyanye no kwifasha mu by'ukuri umaze kwifasha kuko niba mvuze ngo biguha inshuti mu by'ukuri buriya mu mitekerereze y'umuntu hari igihe ushobora kuba hari nk'ikibazo runaka ufite muri wowe cyangwa se ntabwo tubitsinda nk'ibyo tuba twarahuye nabyo akenshi buriya kugira ngo tubisohokemo tubisohoka kubera abandi tubisohoka kubera ubuhamya twahawe n'abandi tubisohoka kubera inama nziza twahawe n'abantu niyo mpamvu navuga ngo ni byiza byaramfashije cyane mu buryo bumwe n'ubundi byaramfashije hanyuma ku bandi nabo ntekereza ko byatumye abantu benshi batinyuka niba usigaye nanabireba hari abantu benshi bamaze gutinyuka b'abanyamurenge nka nyuma yanjye maze kubona abantu batari bakeya bagiye muri media nyine abakobwa ego cyangwa se abadamu ukabona nyine ni ibintu byiza ntabwo ari ngombwa ngo tujye dupfana impano dufite muri twebwe yego ndetse byagize na impact nziza nyine ku bamama twagiye tuganira mu by'ukuri hari abafashijwe hari n'abandi bantu nyine umuntu akakubwira ati ngewe nari meze gutya na gutya byampaye no kumenyana nabo cyane byampaye kumenyana n'abo bantu abapfakazi byampaye kubamenya abenshi njya mbasura nyine turi mu kigero kimwe
nibo nabashe gushoramo nk'imbaraga cyane, cyangwa se abari guhura n'ibibazo muri iyi myaka ya vuba. Urumva rero umuntu arakubwira ati byari bimeze gutya, natekerezaga gutya, ariko ubu ngubu mu by'ukuri bimeze neza. Yego. Mu buryo wenda abantu bakunda guhabwa ama example ari tangible cyangwa se ibintu bifatika, hari umuntu ushobora kuba warafashije cyangwa se umuntu ushobora kuba warakoranye nawe ikiganiro umusabira nk'ubufasha cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose, hanyuma wenda hari akaba yafashwa ubushobozi bufatika, tuvuge ku rugero nk'amafaranga? Nawe uri umuhamya. Nawe uri umuhamya kuko ibiganiro byinshi cyangwa se ahantu henshi twabaga turi kumwe nawe, kubera ko abamama benshi baciye hano basa n'abafite nyine ibibazo, barafashijwe bahawe amafaranga, hari abari kwishyurirwa amazu, hari abari kwishyurirwa amashuri y'abana, ndetse n'umuntu akabasha kubona uburyo ahaguruka agakora. Byatanze umusaruro mwiza no kuri. Urakoze cyane Divine, mu by'ukuri byanga byakunda abantu benshi bamaze kubibona ko social media cyangwa se itangazamakuru hari ikintu rigenda rifasha mu by'ukuri. Buri wese agira ubuhamya, yaba ari Diane nawe afite ubundi buhamya, nanje mfite ubundi, nawe umaze gutanga ubundi. Ariko ndagira ngo tuze kuri Diane nawe sasa. Diane, Divine umubona bwa mbere kuri kamera, ndagira ngo wari utaraza kuri mwitangazamakuru, wowe wamubonaga gute, ndetse waje no gufata umwanzuro gute kugira ngo nawe uginjire? Okay, nkuko wari ubivuze, ndakeka Divine ari we mugore w'umunyamurengekazi nabonye uja kuri media. Ningira ngo ni umugore w'umunyamurenge wa mbere wabashije kujya kuri kamera atangiza channel ye Icyizere. Ngiye ikiganiro naragikurikiranye ndamureba, mu by'ukuri mbona y'ubwe nyine yarigiriye icyizere, mbona yarashirutse ubwoba cyane ko nanjye nagiraga izo nzozi, narabitekerezaga ko nobikora, ariko nkabona bigoye, nkabona birimo imbogamizi nyinshi, ariko mbonye abikoze, mbona bikoze neza, nta bwoba afite, kandi mbona ni ibintu byiza, mbona abantu barabikunze. Nanjye nanditse comment, ngenda nsoma na comment abantu banditse, mbona ari ibintu byiza cyane. Ndavuga waye ngewe ntabikora, nanjye nyine mfata umwanzuro. Ngira ngo hari nyuma yeho gatoya tuvuye muri Miss Murenge cya gihe, nibwo nanjye nahise ntekereza, ndavuga se ubundi ko kamera nayigiyeho muri Miss Murenge zarangiye, ndatinya iki? Nama ntekereza nayo ndavuga nanjye nobikora. Niyo mpamvu nanjye nahise ntangira, mu by'ukuri mbona birakunze, mbona abantu barabikunze, mbona baradushigikiye, soma ama comment baduhaye, mugirira icyizere, mbona ni byiza cyane. Byiza cyane. Ngira ngo iki kiganiro buri wese arashobora kubaza mugenzi we ikibazo, nkuko natangiye mbivuga. Diane, hari ikibazo ufite ubaza Icyizere, ndetse cyangwa se Icyizere niba hari ikibazo afite cyo kubaza ibihe? Nakibaza, ni iyihe mbogamizi wahuye nayo umaze gutangira? Mu by'ukuri twarabikunze, ariko nanone kandi hari igihe utangira ikintu ntiyaza hapfa kuburamo imbogamizi. Ni iyihe mbogamizi waba waragize ukabona ishatse nko kugusubiza hasi, ukaba wakumva wabivamo? Urakoze cyane Diane. Imbogamizi nahuye nazo, imbogamizi ntabwo zabura, kubera ko nkuko mwabivuze ni ibintu ntabwo byari bimenyerewe muri twebwe, ntabwo byari bimenyerewe. Noneho rero bikongeraho kariya kantu ko kuvuga ngo ni umupfakazi, aho ngaho noneho bahita bumva ko warangiye. Ariko mu by'ukuri ngewe ntabwo ariyo target nari mfite, ahubwo numvaga ishaka muri ngewe, ndi umurwanashaka ubundi mu yandi magambo cyane. Hanyuma rero numvaga mfite ishaka ryo kumva ko, kuko hari ahantu umuntu aca, sibyo? Iyo wapfushije umuntu wawe hari ahantu uca ukumva ni ibintu bigusizemo ikintu c'ihungabana. Buriya nta muntu utagisigarana ihungabana ry'umuntu wiwe. Rero kuba narabashije kuhasohoka, ntabwo nahasohotse kubera njyenyine, nahasohotse kubera inshuti zahansohoye. Naravuze waye nge ntashaka kugenda ngo
ngira undi muntu mpumuriza nanjye mfasha akasohoka muri ako kantu. Ni ukuri bari benshi ko njyewe niyo duhuye tukaganira nta kintu na kimwe nshaka kwerekana kiri negative, njye nerekana ibintu biri positive kugira ngo umuntu akomere, kugira ngo umuntu yumve ko nawe ashoboye. Ibintu by'amaganya ukumva nyine abenshi nk'ubu nyine aho bigeze nk'abo tubana nyine umunsi ku wundi usigaye wumva ari abantu reka banutse kubera ko ni ibintu byiza pe, ntabwo ari byiza ngo umuntu ahoranwe n'agahinda. Urabyakira cyane ko tuba dufite inshingano zo kurera abana. Iyo ntekereje ko umwana wanjye ankeneye numva nakishima iteka ryose, numva nakishima. Abafilipi 4:4 niko nyambwira abantu 4:4. Iyo ubonye rero napostinze nasetse, napostinze abana turi gukina turi kugira gute, nuko mba nishimye. Rero izo mbogamizi nahuye nazo abantu bakashaka kukwita irindi zina, ariko njyewe mu by'ukuri njya kubikora ntabwo ari ibintu nahise, nta nubwo ari undi muntu wabintekereje, ninjye wabitekereje mbigisha inama abo nagishije inama, hanyuma mbibwira famiye yanjye, ndabibabwira barabyumva barabyakira. Bo kubwo nyine bari bafite ubwoba, se ibi bintu uzabishobora? Yego, nibwo ubwoba bari bafite, ariko mu by'ukuri numvaga uwo mutwaro nk'ufite ndabishobora hamwe n'Imana, kubera ko izi ko ari umutwaro wanjye ndabishoboye. Nk'ubu ngubu mba numva nk'uwahita antibura nko mu minembwe ngo mbanze nshangamura abana bahari, cyane ko ari n'abatoya kuri njyewe, mbanze baganirize bamara ubwoba. Niba sinzi imirimo wenda bakora bo, kuko urumva wenda ibyo bakora bitandukanye n'ibyacu, ariko nanone niba ari no guhinga, ukajya uhinga uvuga ngo ndi guhingira umwana wanjye, ni ukuri nta kintu gitera ishema cyangwa se kikongerera imbaraga nko gukora ikintu uri kuvuga ngo ndi gukorera umwana wanjye. Icyo kintu wiremamo imbaraga, ukumva urashoboye, ukumva ko umwana wawe atagomba kwandagara kubera ibyo bintu. Rero izo mbogamizi mvuze byinshi none, ariko izo mbogamizi zaraje, ariko narazanze. Nuko niko byagenze. Hanyuma mu by'ukuri hari akantu waravuze ngo aturi umurwanashyaka. Dia, ndagira ngo urabizi neza ko abantu bamwe baba bumva ko bitabareba, nk'ibibazo biri iwacu ku rugero bamwe ntibibareba cyane nk'igitsina gore. Why? Ngira ngo biterwa n'uburyo twakuze n'ubundi tukiri iwacu ko byari bimeze. N'ubundi iyo bavuze umurwanashyaka akenshi uhita wumva ko ari imbaraga nko kuja gutabara, kurasana, kugira gute. Ugasanga abagore ntiduhise tubyiyumvamo, tubyisangamo nako, kubera yuko twumva ko nta mugore w'umunyamurenge babayeho kera. Hari abagerageje kuja mu gisirikare, hari abarimo n'ubu, hari abagiye gutabara, ariko baracari bake. Kubyumva biragoye kugira ngo tubyumve, kandi tubyumva mu buryo butari bwo. Ubundi kuba umurwanashyaka cyangwa gutabara si ukuvuga ngo ugiye guhangana ngo uje kurwana, oya. Uwo murwanashyaka mu buryo bwinshi butandukanye. Hari ukuba wofasha abari ku rugamba, kuba wagenda ukabatekera, ukabavura, ukabafasha ibintu nyine bimwe na bimwe, kuba wabasapotinga. Wenda hari abakeneye imyenda yo kwambara ishushe cyane ko baba bari hanze nijoro, wenda kurwana ishaka nawe ushobora kugira iryo shaka. Niba uvuze uti nanjye ndava hano mpakire ibikapu by'amakoti mbijane, mpakire ibitraining mbijane, uko nawe nyine warubaye umurwanashyaka. Cyane mboneraho no kuvuga, hari igihe usanga tuvuge nko ku mbuga z'akarere bavuga ngo mutange amafaranga, mutange umusanzu, ugasanga hariho abadamu, hariho nk'abadamu b'abapfakazi, hariho abadamu bari hano, abatware babo batari hano, ariko ugasanga uricecekeye, ukumva ko ari nk'aho bitakureba. Ariko iyo utanze amafaranga bakaguramo ibikoresho runaka, uba ubaye umurwanashyaka, kuko nawe umusanzu wawe ugira icyo ukora. Nuko mbitekereza. Divi, wowe uzumva gute? Hari abantu bamwe bigize ba ntibindeba kabisa, ntatabaye
kandi reka tureke noneho kuvuga ngo ngo igitsina gore cyo ntikigomba gukora iki n'iki twese turi simwe muri mu kuvuga ngo uburinganire ubundi twese tugomba kuzuzanya aho uburinganire bwo njyewe sinzana na bwemera kuko uburinganire ni ubwuzuzanye kuko uburinganire sinzi bizadutwara nk'imyaka myinshi kugira ngo twumve ko hobaho uburinganire uburinganire ubundi ibintu byo kuringanira ni ikintu kiniki bigomba kuba biringaniye biresha none se ushatse kumbwira ko naresha n'umugabo wanjye ntabwo byashoboka ni ubwuzuzanye ngenda mwuzuza ariko ntabwo twagira uburinganire ntabwo naringanira nawe ntibyashoboka ni sawa cyane kuringanira si ngombwa oya kuringanira ubundi ntago nyine kubivuga gutyo ni ukujya buriya njye ntekereza ko wenda babivuga bashakaga kugira ngo abagore nyine basubiremo imbaraga nabo biyumve ariko mu yandi magambo oya ntabwo ari umujinya ni umujinya mwiza bihagarare urumva babivuze gutyo umuntu ahita asubira nk'inyuma wenda akavuga ngo nka kwa kundi nyine mbere umuntu yabaga afite ubushobozi bukeya umubyeyi akigisha umwana w'umuhungu akavuga ati uyu mukobwa we n'ubundi azagenda urumva ariko nanone wabishoboye bose bakiga kandi ntabwo bivuze ngo barahita baringanira sibyo ni ukuvuga ngo uburinganire iyo ndashobora kuba wowe hari imanza zimwe dushize mu gaciro hari imanza nyine zikemurwa n'abagabo sibyo hari n'izindi zikemurwa n'abagore sibyo ubu ngubu umudamu wawe yasohotse mu nzu ndakurahiye icyumweru kimwe uwo mubiri ufite waba uri gutora amashashi hano mu muhanda urumva rero aho ngaho nta buringanire burimo ni ukuzuzanya icyo ushoboye niba ushoboye guhahira urugo ugahaha icyo nshoboye niba nshoboye gutekera abana ngateka niba nshoboye gusengera urugo ngasenga nawe nyine ubwo ngubwo ibindi ushoboye niba utabishoboye nyine nkagusengera ntabwo byavamo nagiraga ngo tugaruke kuri icyo kintu cy'ubutabazi cyangwa se cy'ubwanashaka reka mbyite gutyo nari mvuze ko hari abantu bamwe bumva ko ari ba n'ibindeba mu by'ukuri kandi wowe uri umwe mu bagizweho ingaruka na biriya bintu mu buryo buri direkite kuko wahatakarije umutware wawe ese iyo bene ibi bintu bigenda bigaragara muri ubu buryo ukabona abantu ntibitaye ku biri kuba kandi bitureba ni iki biba bisobanuye mu by'ukuri buriya imyumvire ni ikintu kigoye cyangwa se ni ikintu gikomeye kuko nshobora kumva ibintu bitewe n'uko mbishaka nkacyumva cyangwa se incyumva ariko wowe wabireba ukabona byari byiza kubyumva nkunda gukurikirana umukobwa wo mu Rwanda witwa Scovia niwe wavuze ngo abantu buriya mu mafete ntitwajya dufeta ufite ngo noheli yageze bonane ahubwo wakabaye wibaza ngo se uyu mwaka kurangiye urangiye ndinde urangiye nawukozemo iki ni nk'ibyo ngibyo ariko ntabwo ari ukuvuga ngo gusa ngo kubera ko umwaka wansize ndi muzima ngo ibyo birahagije ntabwo bihagije rero nk'umuntu muzima utekereza uri kubona ibintu biri kubera iwacu njye ntekereza ko ishaka atari ikintu bakabaye babwirizwa gukora ntabwo ari ikintu bakabaye babwirizwa ngira ngo ejo bundi barabibonye hano baza kuganiriza abantu ukuntu mwaratsinzwe ni kwa kundi ngo twatsinzwe n'urubanza bakabaye muri ADPR bose bari guca ku ndaraza bakihana neza ariko ntago umuntu kugira ishaka nuko aba afite imitekerereze mizima kwigira ntibikureba ese buriya wowe biba bikureba wowe uri kureba hehe wowe ubwawe kugira ngo wumve ko ntibikureba ni ibintu buriya biba biteye n'isoni kumva ngo wenda ngo umuntu ngo ntago ari kumva ibiki n'ibiki iriya misanzu ngewe ikintu nabashije gusobanukirwa kandi hari umuntu wakinsobanuye nyine ndabyumva numvaga nyine mba nko mu kintu nyine nkavuga ngo kubera ko nakora gutya ariko biriya bintu bazanye byo kuvuga ngo umusanzu naravuze n'ubwo n'abandi ndi umwe mu bagizweho ingaruka ntabwo bivuze ko ntakora kubera ko hari umuntu wambaye nk'urugero
tuvuge niba utanze amashiringi 300 cyangwa 200 ntabwo ashaka kugura isogisi ry'umuntu ntabwo, kuko ntekereza ko wambaye boots none ejo ukayirirwamo ibirenge bishobora gusha, ariko za sogisi azicizemo byakunda. Amafaranga 2,000 ni inkweto, amafaranga 1,000 ni ikoti, amafaranga yose wabona ni igikoresho runaka afite umumaro, kuko ntibari gukora ubusa. Ese iyo biza kuba ari ukuvuga ngo wenda ntibahagaze muri uriya mwanya hari iwacu biba bimeze gute, tuba turi bande, tuba turi hehe? Niyo mpamvu rero ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu byo kwirirwa ngo umuntu bari kumubwiriza. Ntekereza ko bazamera nk'abana nk'abamwana w'ikirara muri Bibiliya bajya bavuga, bazagera aho bagende, nibagera iriya basange barayobye bagaruke, kandi turi kubaseka nyine, turi kubaryanira inzara, turi kuvuga wenda ntabwo bari bazi ibyo barimo. Niyo mpamvu kugira ishaka ry'iwanyu na Bibiliya byemera, utigiriye ishaka utikunze buriya ntabwo wabona baho, ahubwo ugomba kwanza kwikunda ukavuga ngo ndi umunyamurenge. Icyo cyonyine ukabanza ukikunda gutyo. Iyo umenye ngo uri umunyamurenge ugakunda iwanyu, hari ahantu ukumva ko ufite ishaka ryo kuvuga ngo ntabwo ari ngombwa ko hashira. Rero niba wumva ko hatashira niki wakora? Wenda ntushoboye n'abantu bagira ubwoba barahaba, ukavuga ati njewe sinshoboye guheka, barahari barimo benshi nyine turi ino, noneho ukavuga ati njewe sinshoboye kuba najya kuri teri nyine mvuge ngo ndarwana. Yewe nashake ntaba ari menshi, ariko ukamenya ngo aya mafaranga ndayatanga muri ubu buryo, azakora muri ubu buryo. Ibyo ngibyo buriya ubu uri umurwanashaka. Diane, iyo urebye ugerageje kuanaliza igitsina gore cyangwa se mu bari n'abategarugori, ubona gutinyuka gukora ibintu bikomeye bihambaye bifite impact nziza cyane muri community yacu biri ku ruhe rwego? Okay, sinzi uburyo nabivugamo, ariko nanahereye ahangaha kuri twebwe mbona tugerageza, mugenda mubibona ku social media, hari abadamu bahagurutse bagerageza gutaka, bagerageza kuvuga, bagerageza kwamagana ibibera iwacu. Mu by'ukuri icyo ni kigaragaza ko abadamu nabo bagerageza kugaragaza ubutwari bwabo. Abadamu bagiye biyubaka hano, bagiye biyubaka, n'abakobwa batabaye, hari n'abakobwa batabaye bari mu bijabo neza, bari mu bijabo. Okay, hari abakobwa batabaye, harimo n'umwe wari n'umushuti wacu wo mu rugo n'umusegege witwa Claudine. Sinimbe byari ngombwa ko muvuga mu izina, ariko yaratabaye, umukobwa w'umunyamurenge bwose wihagazeho, nza mubona yambaye amateri, nikabona ni ibintu byiza cyane. Ubwo urumva n'uruhare b'igitsina gore nubwo rukiri hasi, ariko turagerageza. Ugereranyije n'uburyo twabagaho kera, twumvaga ko wenda ibyo bisa naho bitatureba, ariko igitsina gore tugenda natwe tuniteza n'imbere. Urugero unanafashe nuku byonyine kubona umugore w'umunyamurenge aho umunyamakuru, ni ikintu nacyo kidasanzwe kigaragaza ubutwari bw'abanyamurengekazi. Hariho n'abakobwa, hari ibikorwa byinshi wagiye ubona abana b'abakobwa bagenda batanga amasapoti yabo, bakishira hamwe bakavuga ngo reka dutange ibikoresho by'isuku bizaje iwacu bifasha abana b'abakobwa, reka tuje i Bugande dukora igikorwa runaka. Izo zose ni imbaraga z'igitsina gore. Hariho abamama ujya ubona, urugero nka ba Josiane, n'abagore b'abanyamurenge bigiriye icyizere, bafite sinzi uburyo nabivuga, bafite nabo bagaragaza ko bisobanukiwe kandi ko bashaka kugira icyo bamarira na sosiyete yacu. Hari ibikorwa byinshi, hari n'ibyo wabonye barimo gupanga gukora muri iyi minsi i Bugande. Ibyo byose ntibigaragaza ko umunyamurengekazi amaze kwisobanukirwa, kandi dukomeza n'abandi n'ukuri bakiri mu rugo babumva ko buriya baba bari mu biki. Hari n'abo baza bari bagukiye, areba n'ikiganiro akamuvuga ngo siku bariya baba bari mu biki, kuko uriya baba bari mu biki, babuze icyo bakora.
mu by'ukuri si uko babuze icyo ukora. Iri ni ivugabutumwa. Ivugabutumwa, hari ivugabutumwa ryo mu ikanisa abashumba bavuga, ariko njyewe mvuga ko n'iri naryo ari ivugabutumwa rikomeye. Niba urugero tuvuge nka Divine, niba yarafunguye Icyizere TV akavuga ngo nzovugira abapfakazi, mu by'ukuri iri ni ivugabutumwa rikomeye rinarebwa n'abantu benshi. Niba ufite subscribers 3,000 2,000 ukabona nk'abakristo, mu by'ukuri ni itorero, ni abakristo, ni amakanisa makeya cyane afite abantu bangana gutya. ni amakanisa ngahe afite abakristo 2,000 bayakurikirana. Niba mfite 2,000 binkurikirana uko nshize ikiganiro bakakira. Kanisa tuzi rifite abantu 2,000 ry'abanyamurenge. Kanisa ry'abanyamurenge rifite abantu 2,000 uko mfite abakristo. Iri ni ryo vugabutumwa ryanjye nanjye nabonye. Bibi wowe uzumva gute? Mu by'ukuri ku gitsina gore cyangwa se ku mwari n'umutegarugori ni ibintu byiza cyane kwitinyuka, kubera ko ntekereza ko y'ikintu kigushikira ntabwo baragiteganyije. Buriya hari n'igihe ushobora gutekereza ubaye uzi imbere hawe wazajya ubivamo kare. Nkanjye nk'urugero nabireka ubuse bakubwira ngo uzamarana n'umugabo wawe imyaka ingahe agende, urumva wajyayo? Ntabwo wajyayo. Rero kugira ngo batinyuke bakore, ntekereza ko ari nko kwiyubakira imbere, ni nko kwiyubakira imbere habo. Ejo ntabwo ubuzi ngo ejo biba bimeze gute, kuko iyo turi aha ngaha ntabwo tuba tuzi uko bucya bimeze. Niyo mpamvu bagomba gutinyuka bagakora, bagategura ejo. Ni byiza cyane bagatinyuka. Kujya kuri kamera nta kintu kirenze kiri, nta na kimwe n'ukuri. Ni nka kwa kundi ndi nawe nyine aba yashoboye igisirimu kandi wowe utagishoboye, sibyo? Nese namuseka ngo kubera iki ajya akora biriya. Oya, ni ukubera ko ni ibintu akunda bimurimo. Rero ikintu umuntu akunze ntago washishikariza umuntu gukora icyaha. Ikintu cy'icyaha cyo oya, ntabwo ari byo twakwifuriza abantu. Ariko ikintu cyose kidafite ikintu kibi, nubwo hari ababijajinga wenda bakumva ko ari nk'ibyaha, ariko nta kibazo na kimwe kiba kirimo. Bagomba gutinyuka bagakora. Umuntu niba azi gucuruza agacuruza, niba azi kuririmba akaririmba, ndetse akanabibyaza n'umusaruro yewe. Niba azi gucuranga akabibyaza umusaruro, niba ushoboye nk'ibi ngibi nyine nabyo nta mahoro ya Nyagasani. Ariko tugatinyuka tukava mu tuntu n'utundi, ntekereza ko ari natwo tudusubiza inyuma, tudusiga inyuma cyane, kuko ibyo ngibyo ntabwo ari byiza ko ari byo twahora tureba gusa. Ukumva ko intege nkeya za mugenzi wawe ari ziriya, kandi wenda mu by'ukuri atari nazo. Uko nawe ubwawe uri kwisubiza inyuma. Niba wicara ukavuga ati dore Diane, dore ako uriya mugore, ubwo wowe ubwawe uri muri isubiza inyuma. Yesu uri kumurebera iki? Niba nyine wumva ko mutari kumwe mu mwuka umwe, mwihorere. Wowe ukora ibyawe bigufitiye inyungu. Ariko kureba hari igihe ushobora gukuramo isomo runaka. Rero nashishikariza abantu gutinyuka bagakora ibintu byiza cyane bibateza hari ibikorwa byinshi bigenda bitegurirwa umwari n'umutegarugori, reka byite gutyo, cyangwa se umwari by'umwihariko nk'igikorwa cya Miss Mulenge. Diane we yabaye umwe mu bajaji. Ese kiriya gikorwa wowe ubu kibona gute? Naco hari impact cyagize muri side yanyu mu buryo bwo gutinyuka ko umwari n'umutegarugori? Urakoze cyane. Byagize umusaruro mwiza cyane. Ni ukuvuga ngo Miss Mulenge yaradushituye, iranadukangura, ituremamo icyizere. Miss Mulenge itaraza ugira ngo wabonaga abana b'abakobwa nubwo banagaragaraga kuri media, ariko ubu nyine basigaye banaje no kuri media bagatanga ibiganiro, bakagaragaza ibyo bakora. Byose icambere yabanje gukora, yabanje kubamaramo ubwoba, yumva ko nabo boje imbere y'abantu bakagaragara bakavuga. So nkuko nabibonye byatanze umusaruro mwiza cyane, aho twagiye tubona abana b'abakobwa
bakora ibikorwa by'indashyikirwa. Hariho abagiye batanga ibitenge bakagenda bagasura nk'abadamu batishoboye b'abapfakazi bakaba ibitenge. Hari abagiye bafata ibikoresho by'isuku by'abana b'abakobwa barabyohereza iwacu muri Congo. Hari abana bagiye basura abana b'imfubyi bakabagaburira. Mu by'ukuri ibyo byose urumva iyo Miss Mulenge itaza kuba wenda ntibyari gukorwa. Abandi bagiye kuri media bafungura amacano yabo, ngaduhereye nko kuri Miss wabonye ko bahise bakora cano n'umugabo wiwe basigaye batanga ibiganiro. Wenda iyo ataza kuja muri Miss yari kuba kicitinya afite isoni yumva ko ataje kuri kamera, ariko icambere yakoze yabaremyemo icizere, bumva ko nabo bovuga bohagarara bakavuga bakaja kuri kamera bagatanga ibiganiro. N'abamama n'abadamu nanjye urumva ko nari ndimo nari umujaji, ni naho nakuye cyane imbaraga zo kugira ngo ntangire nanjye inze kuri YouTube dutangire channel yacu dukore ibiganiro. Nibwo nari nsohotse muri Miss Mulenge. Iyo ntaza kwijamo nkubwije ukuri yuko sinari kubishobora, ko nayigiyeho n'ubwa mbere nari ngiye kuri kamera gutya, uretse kuba bo gutunga kamera wicaye mu giterane cyangwa mu rusengero. N'ubwa mbere nari ngiye kuri kamera gutya bakama microphone ngo ngaho vuga bagutunze kamera. Namwe nzavuga gute? Nzabasha kuvuga? Nzagira ubwoba, nzagira isoni. Ariko mbona birakunze, ndavuga wahise ko ntotangira ngo noneho ngo nze mbikora nje nyine nkora ibiganiro. Urumva umusaruro wavuyemo ni mwinshi cyane, muracagenda mubona n'ibindi, kandi ngira ngo uri kubibona ko turi gutegura iya kabiri. Zatangira kuwa kabiri. Kuwa kabiri amajonjora azatangira Kasarani. Divi, nawe Miss Mulenge ubona ko hari ico izabafasha muri side yanyu? hari kurwanira ishaka bose, abategarugori bose n'abari cyane aho ngaho mu by'ukuri uba wumva nyine wahatinda, kuko akenshi nibo basigaye inyuma. Njye ntekereza ko kuko akenshi numva abantu bakunda kubikritika ngo Miss Mulenge muri Kenya ngo ahubwo ngo baba barayise ngo Miss Kenya. Urumva abanyakenya bafite yabo. Biriya ni ukuntu biba bimeze. Njye uko mbifata, abantu buriya nibo bajya babasha kwiremerera ubwabo, kuko kuvuga ngo Miss Mulenge ntago tuba tuyobewe ko iwacu hahari. Iwacu harahari mu by'ukuri. Iyo tunahagira byari kuba byiza abantu bakajya bahaguruka ari cyo gikorwa bagiye gukora, byaba ari byiza cyane, byaba binasa neza. Rero mu gihe tutabifite, ese kuba abana bacu noneho binjiye mu Gikenya cyane nibyo biteye ishema kuruta uko ahubwo bo kwisanga mu bintu by'iwacu. Njye ntekereza ko ari ibintu twakagiriye ishema, kuko abana urumva nka wa mwana wavuze abantu bakagaruye ubu ngubu cyane, ingabo za Kongo ngo zitwa ngo FDLR ni nazo n'ubundi. Urumva njye ntekereza ko abantu benshi bamaze kumugarukira. Uriya mwana ntago wamugaya, ni ukubera ko ntibaganirizwa ibintu by'iwacu, ntibabona chance zo kuvuga ngo bino bintu turabikorera hehe deba tumenye ingabo za Kongo zitwa gute. Mu by'ukuri ngaho rero uriya mwana buriya tuvuge wenda nk'ahantu yakuriye ashaka kuba yarumvaga FDLR igarukwaho, ndavuga ati byanga bikunze, kandi barizwa muri Kongo agahita avuga ati byanga bikunze, izi nizo ngabo za Kongo tu. Rero agahita avuga ati byanga bikunze, izi nizo ngabo za Kongo. Biriya ni ibintu ubundi bituma abana bakunda ubwoko, bakunda iwacu. Biriya ntago ari bibi. Ni nka kwa kundi n'ubundi tujya tugira amasoko, twagiraga ibintu biduhuza ari amaklub yose aduhuza, ntago ari mabi. Abenshi kuko uziko cyera bakubiraga ngo uri umunyamurenge nyine ugahita wumva ni nk'ibintu, ni nk'igitutsi, ni nk'ikibazo. Ariko ubu ngubu abana batoya b'imyaka 12 asigaye gukubitira ikinyamurenge ukavuga ngo none umwana nibwaje. Urumva ni ukubera ko hagiye hazamo imbaraga zo kugira ngo abana bagende baganirizwa, bagende babitinyuka babikunde.
rero njye numva ko nta kintu byishe harimo n'amafaranga rega kandi abateza yego numva ko nta kintu byishe kuri ibyo bintu ngo bari kubikorera muri Kenya ni nk'uko tutareka gushaka ngo turi muri Kenya ngo tuzashakira iwacu sibyo ntitwareka kubyara ngo turi kubyarira muri Kenya ntekereza ko ni ibintu bisanzwe iwacu rero tugezeyo byakorwa neza noneho mu isuku mu bintu bigaragarira neza buri wese kubera iki kubera ko turi iwacu hanyuma ndetse byatanze n'umusaruro byatanze umusaruro mu buryo bw'amafaranga abana babasha kwiteza imbere none se utekereza ko uriya mwana gusa yicaye aravuga ngo reka nkore ibingibi nuko yabonyemo akantu nyine byafashije abana mu buryo bwo kwiteza imbere ndetse iyo ubona nimba barahagurutse nka kuriya bakavuga ngo reka dutekereze abandi bana bari iwacu tubakorere iki kintu icya mbere nuko yari yabonye ubushobozi ikindi kandi nuko yari yamaze kugira wa mutima ukunda iwacu rero biriya bintu njye numva ari byiza kuko bituma abana bagarura umuco no gukunda iwacu byiza cyane tugeze muri wa mwanya sasa wo kubazanya hagati yanyu cyangwa se yacu ndagira ngo Divine mu kanya Diane yari amaze kumubaza ikibazo Divine nawe ni akanya kiwe ko kubaza Diane ikibazo yego nkaho harimo gutungurana njyewe ikintu ngiye kubaza Diane namubaza igihe watekereje kujya kuba kuko wavuze ko mu byaguteye imbaraga nuko wicaye muri Miss Mulenge ese warabanje ubiganira n'umutware uramubwira ati ngiye kuba umujaji gani nkaho nahiswemo kugira ngo njye kuba umujaji muri ariko birazinze impamvu muri guseka baguhisemo kugira ngo ujye kuba umujaji muri Miss Mulenge murabiganira wumva nawe bimuhaye amahoro nyine wenda mu byo hari abagore ushaka guhaguruka ukavuga reka ngikore nakibona n'ubundi tuzahagurukana birangire wabigenje gute kugira ngo umubwire kuko ntabwo wahita ubimuturaho gutya ngo ahita avuga ngo yego genda ntabwo woba umuhahaje wabimuganirije gute kugira ngo abyumve urakoze cyane icyo ni ikibazo cyiza ndetse cyonatuma na buri wese yumva njyewe barabinsabye kugira ngo Justin we yarananahari barabinsabye nja mu nama batubwira amabwiriza mbabwira nyine ko batubwira ese niki tuzakora bizaba bimeze gute baduha umurongo bamaze kuduha urumva ntabwo nahise ntanga igisubizo ngo mvuge ngo yego nzaza ahubwo narababwiye ati reka ngende banze nganire n'uwo mwacu mugane n'umusaza wa Mayina numva uko ambwira hanyuma nzabone kuvuga yego cyangwa oya ubwo naragenda bimuganiriza amaze kubimuganiriza mbaza ibyo tuzakora uko bimeze maze kubimusobanura arambwira ati wowe ubwawe nimba wiyumvamo ububasha nimba wumva ubikunze bikurimo atari ukuvuga ngo ugiye kubikora kuko babigusabye nimba wumva ubikunze kandi ukaba wumva ubishoboye genda uzabikore bituma njamo ndabikora kandi ndakeka byaragenze neza buri wese agira ijambo avuga muri ku mutima hanyuma dusoza ikiganiro natwe wenda icyo nabivugaho ni uko mbese nabwira nka mugenzi wanjye ni uko tugomba gukomeza tukigirira icyizere tugakora tutitaye wenda ku byo abantu bavuga ni ukuvuga ngo ikintu cyiza ushaka gukora nta kintu cyiza wakora ngo abantu bose bagishigikira kuvuga ngo iyo ukoze ikintu cyiza abantu bamwe baguca intege kandi bigomba kubaho abantu bagomba kuguca intege abandi bakaguha kuraje mu by'ukuri njyewe nkaba numva ko twakomeza kandi nshimira n'abantu bakomeza kuduha kuraje bakomeza kudusapotinga hari abaduha inama hari abadufasha mu buryo bumwe n'ubundi bikaba byatuma dukomeza kwigirira icyizere ubwacu kandi tubabwira yuko turakomeje ntidufite kuzabivamo habe na gato turakomeje tuzaguma tubagezaho ibiganiro byiza byubaka kandi bifitiye umumaro abantu kuko iyo biza kuba ari bibi wenda tuba twarabiretse ariko kubera ko ari byiza
turabikomeje kandi tuzagera kure. yego murakoze. Icyo nabivugaho mu by'ukuri ni ukubwira abantu ko tubakunda, ibyo ari byo byose ntabwo twaza kubaganiriza gutya tutabakunda. Turabakunda kandi namwe muradukunda turabizi. Hanyuma icyo nashishikariza abandi ni bagenzi banjye ni uko twakomeza tugaterana imbaraga. Nk'iminsi nari imaze wenda banyandikira nyine ukumva nyine harimo umutima w'urukundo ndetse byagenze gute, nawe ukumva nyine ntabwo bimeze neza. Ibi ngibi mu by'ukuri ntabwo ari ibintu bibi. Hanyuma nsoza nabwira abantu ngo dukunde iwacu. Gukunda iwacu no kwikunda. Murakoze cyane. Murakoze, reka dusoreze kino kiganiro hano. Jewe nitwa Rutebuka Justin, nari ndi kumwe na Divine kuva ku Cyizere TV ndetse na Diane Nkunzi kuva ku Bihe TV Show. Hanyuma ibiganiro nakagaruka mugira amahoro Nyagasani.